Shalom shalom, Yesu ashimwe cyane. Iyi ni isaha yo gusenga, iyi ni isaha yo guhamagara Yesu Kirisito wabambwe, iyi ni isaha nyobowe n'umwuka w'Imana kugusengera mu izina rya Yesu Kirisito rifite ubutware n'ubushobozi. Imbaraga n'imbabazi z'Imana nibiboneke ku buzima bwawe. Imana ibeshaho nikugaragareho, Imana ibeshaho nikubonekeho mu izina rya Yesu. Gukomera kw'Imana kuboneke ku buzima bwawe, Imana y'amahoro ikugaragareho, yongere iguhagurutse. Nyobowe n'umwuka w'Imana ngo ngusengere muri aya masaha. Ndasenya ibicaniro byose by'abazimu, ibicaniro byose by'abarozi, imbaraga zose z'umwijima, imbaraga zose zakunanizaga. Hari umwuka umaze igihe unaniza ubuzima bwawe, hari umwuka umaze igihe ugutsikamira, hari umwuka umaze igihe ugusahura, hari umwuka umaze igihe ukwambura, hari umwuka umaze igihe uguteza ibihombo, hari umwuka umaze igihe uguteza inyatsi, hari umwuka umaze igihe uguteza igisuzuguriro, hari umwuka umaze igihe wica ibyawe, hari umwuka umaze igihe ayizo ni mashando wiribirifa. Aya masaha ndasenze, Imana iri mu gihugu cyo mu ijoro nikubohore mu izina rya Yesu. Ibohore ubuzima bwawe, Imana ibohore amaboko yawe, ikureho iminyururu mu izina rya Yesu. Hari iminyururu abadayimoni bari barabohesheje amaboko yawe, aya masaha iyo minyururu nikuveho. Ijambo ry'Imana Yeremiya 40 ku murongo waho wa 40, ku murongo waho wa 4 haranditse ngo: noneho rero uyu munsi ndakubohora ngo ukureho iminyururu iri ku maboko yawe. Ndasenze ngo mu izina rya Yesu Kirisito rifite ubutware, Imana ikure iminyururu ku maboko yawe, Imana ikure iminyururu ku buzima bwawe. Ndasengera amaguru yawe, hari iminyururu Satani yayabohesheje, Satani azirika ingendo zawe akubuza kugenda, iyo minyururu ndayica mu izina rya Yesu. Imana ibeshaho nikubohore, Imana ibeshaho niguhagurutse mu izina rya Yesu. Dawidi yandika Zaburi 125, arandika aravuga ngo: abiringiye Uwiteka abo bameze nk'umusozi witwa Siyoni, uyu musozi ntubasha kunyeganyezwa. Ijambo ryo rirambwira ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu niko Uwiteka agose abantu be. Aya masaha Uwiteka nakugote, nk'uko imisozi igose Yerusalemu niko Uwiteka agota abantu be. N'Uwiteka nakugote uku kwezi kwa kabiri kukubera ukwezi k'umugisha, kukubera ukwezi k'ubuzima, kukubera ukwezi kw'impinduka, kukubera ukwezi ko guhaguruka, kukubera ukwezi ko gutera imbere, kukubera ukwezi ko kwaguka mu izina rya Yesu. Uku kwezi kwa kabiri Uwiteka kureme bundi bushya, Uwiteka kureme bundi bushya. Ndasenze mvuga ngo Uwiteka kureme, akureme bundi bushya, akureme mu buryo bwose, akureme mu buryo bw'umwuka, akureme mu buryo bw'umubiri, akuremere ubuhamya bushya, akuremere ibifatika mu izina rya Yesu. Uwiteka Nyiringabo Imana akuremere ibifatika mu izina rya Yesu, akuremere favor, akuremere guhaguruka, akuremere akazi k'umugisha, akuremere akazi kadasanzwe, akuremere akazi k'ubutsinzi, akuremere Yesu, akuremere igitangaza mu izina rya Yesu, akuremere umunezero, akuremere ibyishimo mu izina rya Yesu. Ndananiza umwuka w'abazimu n'abadayimoni, umwuka wagutwaraga ibyishimo, umwuka wagutwaraga umunezero, umwuka wakubuzaga amahoro. Ndananiza umwuka w'urupfu ku buzima bwawe, ndananiza umwuka w'uburwayi mu izina rya Yesu. Imbaraga zose zananizaga ubuzima bwawe aya masaha ndazinanije, imbaraga zose zagutsikamiraga nanjye ndazitsikamira mu izina rya Yesu Kirisito. Ndasenze mvuga ngo amaboko y'Imana naremerere ibitavuga Imana ku buzima bwawe, amaboko y'Imana naremerera abarozi, amaboko y'Imana naremerera abakonikoni, amaboko y'Imana naremerera ubushomeri, naremerera ubukene, naremerera ubusiribateri, naremerera icyaha. Icyangiro cyari kiri ku buzima bwawe nonaha nikikuveho mu izina rya Yesu. Mpamagaye amaboko y'Imana ngo aremerere ibyo ngibyo byari biremereye ubuzima bwawe. Amaboko y'Imana naremerere igisuzuguriro, amaboko y'Imana aremerere ibihombo byari biri ku buzima bwawe. Nari mvuze ngo amaboko y'Imana naboneke kuri wowe, imbaraga z'Imana ziboneke kuri wowe, ubutware bw'Imana buboneke kuri wowe, favor y'Imana iboneke kuri wowe, ubwiza bw'Imana buboneke kuri wowe, igikundiro n'igitinyiro by'Imana biboneke kuri wowe. Imana y'amahoro nikubohore. Ndasaba umugisha wawe niwigire hafi. Imana izana umugisha wawe, Imana iwigize hafi, umugisha wawe wakire. Ubuzima bwawe Imana ibuhindure, ubuzima bwawe Imana ibuhagurutse, ubuzima bwawe Imana ibugire bushya, ubuzima bwawe, haleluya, ubuzima bwawe Imana ibuvane hasi bushire hejuru. Ayizoni mashando wiri birifayi lelebo tayinini topevoniniya. Ubuzima bwawe Imana ibushyiremo umugisha, ubuzima bwawe Imana ibushiremo imbaraga, ibyapfuye bizuke. Ubuzima bwawe iyi saha, aya ni amasaha y'igicuku ndimo ndagusengeramo. Imana y'amahoro niguhagurutse. Aya masaha ibyahagurukiraga kukurwanya nanjye ndabirwanyije, ibyahagurukiraga kukunaniza nanjye ndabinanije. Ndi umuhanuzi w'Imana, ndahanuye ngo akira kubaho, ndahanuye ngo akira ubuzima, ndahanuye ngo akira guhaguruka, ndahanuye ngo akira gutera imbere, ndahanuye ngo akira umugisha w'Imana. Ibyari byarapfuye byose nibizuke, ibyari byarapfuye byose nibizuke. Ndirukana ubwoba muri wowe, ndirukana intege nkeya muri wowe, ndirukana uburwayi muri wowe mu izina rya Yesu Kirisito. Buri ndwara yose yari iri mu mubiri wawe ndayitegeka no masaha nikurekure mu izina rya Yesu. Ndagusengera wowe umaze igihe uri ku gisasiro cy'uburwayi, Imana niguhagurutse. Ndagusengera wowe umaze igihe Satani yaragutsikamiye, atsikamira amaguru yawe, atsikamira umugongo wawe, atsikamira umutwe wawe, aguteza uburwayi, aguteza kunanirwa, dayimoni aragutsikamira. Ndagusengera no masaha umugisha w'Imana ukubeho, imbaraga z'Imana zikubeho, igitinyiro cy'Imana kikubeho, ubwiza bw'Imana bukubeho, Umwuka Wera w'Imana kubeho mu izina rya Yesu. Akira guhagurutswa n'Imana, akira gukomezwa n'Imana, kuko Imana ishobora byose. Nonaha umugisha w'Imana ukubeho, nonaha ubuzima bukubeho, nonaha impinduka zikubeho. Akira promotion mu buzima bwawe. Imana ibeshaho nikuzamure, va kuri escalier imwe ujye ku yindi. Ubuzima bwo gupfundikanya ndabukwirukanaho, ubuzima bw'ubuceceti ndabukwirukanaho, ubuzima budafite ishusho ndabukwirukanaho mu izina rya Yesu. Aya masaha akira kubaho, aya masaha akira ubuzima, aya masaha akira imbaraga, aya masaha akira kwemerwa, aya masaha akira umunezero, aya masaha akira kwishima, aya masaha akira guseka, aya masaha akira ubuzima bushya in the name of Jesus. Haleluya. Labini foshando wiribirifayi tainini topevoniniya. Uri Imana y'amasezerano, uri Imana ishobora byose. Ndagushima Kristo, ndagushima Jehova, ndagushima kurengeye ubwoko bwawe, ndagushima kurengeye abantu bawe. Hari abantu baguye, ongera ubagarukeho, ongera ubabyutse, ongera ubahagurutse, ongera ubabere Imana, ongera ubahe ubuzima, ongera ubahe imbaraga, ongera ubahe guhaguruka, ongera ubahe kuzamuka mu izina rya Yesu. Hari abo Satani yavanye mu byizerwa, Mana, ijambo ryawe niryongere ribe muri bo. Bibutse urukundo, bibutse, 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 bibutse urukundo. Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo mu gihe hagize icyaza kikantesha inzira yawe cyangwa kikandemerera muri urwo rugendo mfite, uzaza uca uwo mugozi uzaba umboshye umutima. Ndakwinginze Mana, nuca imigozi iboshye imitima y'abantu, ibananiza, ikabavana mu byizerwa, amajwi yose. Bose avugira mu buzima bwabo, abereka ko batazakomera, abereka ko ntaho bazagera. Ayo majwi ndayacecekesha. Nyemereranya guhora ku ngoma. Imana, rema ikintu gishya, rema ubuzima bushya, rema ubuzima bushya, rema ubuzima bushya. Haleluya! Ndumva imbaraga zawe, ndumva gukomera kwawe, ndumva ubutware bwawe, ndumva presence yawe, ndumva, haleluya. Muri iri sengesho, Mana, reka abantu bakira amashimwe, abantu bakira ubuzima, abantu bakira imbaraga, abantu bakire guhembuka, abantu bakire guhaguruka, kandi abantu bakire gukomera, kuko uri Imana igira neza. Urakoze Yesu, kuri Imana ikoze ibikomeye, kuri Imana ihindura amateka. Icyubahiro n'ikibe cyawe mu izina ryo rya Yesu Kirisito, amen. Imana iguha umugisha. Urakoze kubana nanjye muri iri sengesho. Ukuboko kwiza kw'Imana nikuboneke kuri wowe, umugisha w'Imana nukubonekeho. Reka dukomeze tubane mu isengesho no mu ijambo ry'Imana. Imana y'amahoro ikugirire neza. Kora subscribe, kore like, sharing, isengesho rigere no ku bandi, bahabwe umugisha nk'uko uhawe umugisha. Ineza y'Imana nikomeze kukubonekaho mu izina rya Yesu Kirisito. Shalom, shalom. Sengesho, ijambo ry'Imana, ibyo byo nakagaruka. Reka nkubwire ngo ku Mana.